Yesu ashimwe bene data. Tugiye kumva ijambo ry'Imana mu minota ntabwo ari myinshi, ariko reka mbashimire kuza mu materaniro. Mwakoze, mwagize neza. Intambwe mwateye muza mu nzu y'Imana, Imana izibahere umugisha. Mu nzu y'Imana habera ibintu byiza, biba byatambutse kandi twanyuzwe. Kandi dusenga Imana yumva, arivugiye ko nidutera n'ay'ababiri cyangwa batatu izamanuka igaterana nabo. Rero twebwe turi umubare rwose ushimishije. Imana ishimwe rero ko iri hagati muri twebwe. Yesu ari kumwe natwe, turabyizera kandi biba binagaragara, kuko amahoro dufite, umunezero tuba dufite, byumvikane ko Yesu aba ari kumwe natwe. Rero Imana ibahe umugisha. Ari ijambo ry'Imana rero tugiye kuganiraho, ariko mbere yo kugira ngo ndisome Imana yampaye, reka tubanze dusenge. Mana, turagushima kuko uri Imana nziza, uri Imana idukunda. Turagushimira kurinda kwawe, waraturinze twebwe twese, warakoze. Twageze mu nzu yawe kandi twanezerewe. Mana, tuguhaye icyubahiro. Tugeze mu mwanya mwiza wo kumva ijambo ryawe. Mana, ndasabye cyane kugira ngo imitima yacu ice bugufi, ice bugufi yumva ijambo ryawe, kandi ijambo ryawe rimanukane imbaraga, ritwigishe, rigire aho ridukora n'aho ridushyitsa, ritwungure ubwenge mu gihe gisa nk'iki, kugira ngo tubashe gukora ubushake bwawe. Urakoze rero. Nayo ugiye kubivuga nshiye bugufi, ntaba ari njye, kuko izina ryawe rishyirwe hejuru. Ngwino rero ubane natwe, uduhe umugisha ku bwa byose, byose tubisabye mu izina rya Yesu. Amen, amen. Rero hari ijambo ry'Imana nahawe, ngira ngo dusome. Murabizi ko dukunda ijambo ry'Imana kurisoma uko riri, mu buryo kandi burambuye. Kenshi mwarayibonye ko ntajya nsoma umurongo umwe cyangwa ibiri. Nsoma umutwe w'amagambo wose nkawurangiza, kuko burya nibwo uba wumvise neza icyo aho hantu hashatse kuvuga. Kubera ko ijambo ry'Imana rirasobanutse, kandi ijambo ry'Imana ririvugira, burya iyo twasabye Mwuka Wera ngo atuyobore, tubasha gusobanukirwa neza icyo ijambo ry'Imana rishatse kutubwira. Tugiye gusoma mu Byakozwe n'Intumwa igice ni cya 15, turahera ku murongo wa 6 tugeze ku murongo wa 21. Umutwe w'amagambo haranditse ngo inama yabereye Yerusalemu. Reka tubasome mu izina rya Yesu. Intumwa n'abakuru bateranira kujya inama y'ayo magambo, habaho imburanya nyinshi. Maze Petero arahaguruka arababwira ati, bagabo bene data, muzi yuko kera Imana yantoranije muri mwe kugira ngo akanwa kanjye abe ari ko abanyamahanga bumvamo ijambo ry'ubutumwa bwiza bizeje. Imana irondora imitima y'abantu, yarabahamije ubwo yabahaye Umwuka Wera nk'uko yamuduhaye natwe. Ntiyashyiraho itandukaniro ryacu nabo, ahubwo yogesheje imitima yabo kwizera. Nuko niki gitumye mubagerageza Imana? Niki gitumye mugerageza Imana mwikoreza abigishwa imitwaro ba sogokuruza batashoboye kwikorera, ndetse natwe nuko? Ahubwo twizera yuko ubuntu bw'Umwami Yesu ari bwo buzadukiza, nk'uko nabo bazakizwa nabwo. Abateraniye aho bose barahora bumva uko Barinaba na Pawulo babatekereza ibimenyetso n'ibitangaza byose Imana yabahaye gukora mu banyamahanga. Barangije kuvuga, Yakobo aravuga ati, bagabo bene data, munyumve, Simoni yabatekerereje uko Imana yatangiye kugenderera abanyamahanga, kubatoranyamo ubwoko bwo kubaha izina ryayo.
amagambo y'abahanuzi ahura n'ibyo nk'uko byanditswe ngo hanyuma y'ibyo nzahindukira nongere nubake inzu ya Dawidi yaguye nzasana hasenyutse hayo nyihagarike kugira ngo abantu basigaye bashakane Uwiteka n'abanyamahanga bose bitirirwe izina ryanjye ni ko Uwiteka avuga ari we ukora ibyo byose abimenye uhereye kera kose nicyo gitumye ku bwanjye ntekereza ko tureka kurushya abo mu banyamahanga bahindukirira Imana ahubwo tubandikire ngo bareke ibihumanya by'ibishushanyo bisengwa no gusambana n'ibinizwe n'amaraso kuko uhereye kera kose Mose afite mu midugudu yose ababwiriza ibye bisomerwa mu masinagogi ku masabato yose. Iri ni ijambo ry'Imana risobanuye ngo inama yabereye Yerusalemu. Burya inama ni ngombwa, gukora amanama ni byiza, abantu bungurana ibitekerezo, kuva na kera urumva amanama yabagaho, aha rero hari mu gihe cy'intumwa, byari ibintu bitoroshye kubera ko impaka zari nyinshi. Ni ukuvuga ngo impaka zahozeho mu bantu, hakaba hari ibintu abantu batari kumvikanaho, hakaba hari ibintu byateye urujijo mu bantu, hakaba hari ibintu abantu bari kwibazaho, icyo gihe rero inama ni ngombwa. Amanama ni ngombwa. Aha rero i Yerusalemu cyangwa se aho ubutumwa bwiza bwari murimo bugera, hari ibibazo byinshi cyane. Hari ibibazo byinshi, hari impaka, kubera ko urabona mbere hari ubwoko bw'Imana bw'Abayisiraheli, bari bafite imigenzo bagenderaho, bakagira amategeko, bakagira amateka. Ibyo byose babigenderagaho bakagomba kubyubahiriza, uretse ko byagezaho bikanabananira, ariko ni ukuvuga ngo hari imigenzo yabo yari yihariye. Noneho ubutumwa bwiza buje buzira bose, ntihakiri noneho Abayisiraheli gusa, n'abanyamahanga bagirirwa ubuntu bwo kumva ubutumwa bwiza, bakwizera Yesu bagakizwa. Bakwizera Yesu bagakizwa nabo bakahinduka abana b'Imana. Cyari ikibazo gikomeye rero cyo kugira ngo abanyamahanga babashe kubana na bwa bwoko bw'Isiraheli bwari nabwo bwakiriye Yesu, bwagendanye na Yesu, ntabwo byari byoroshye. Rero niyo mpamvu amanama yabaga. Rero iyi ni inama yabereye i Yerusalemu, intumwa, abakuru, abigishwa baraterana kugira ngo bagire ibyo biga, bagire ibyo bumvikanaho. Nk'uko mwabibonye ngo intumwa n'abakuru baraterana ku inama y'ayo magambo, ayo magambo wenda dukuyeho urujijo, icyari kibateranije ahangaha ni impaka ngo zari zivuye ku bijyanye no gukebwa. Bavuga bati ubundi ubwoko bw'Imana Abayisiraheli nyine hariho itegeko ryo gukebwa, noneho rero abanyamahanga bajemo nabo bamwe baravuga ati niba rero nabo bizeye bakaba bayobotse inzira y'Imana nabo baragomba gukebwa. Byari ibintu bitoroshye, bamwe bavuga ati si ngombwa, abandi bati ni ngombwa. Aha rero bagira inama. Inama ni ikintu cyiza kuko n'Imana irabivuga ngo muze tujye inama, ni ko Uwiteka avuga. Wenda icyo twavuga ni uko inama zose tujya, reka wenda bw'abakristo cyane cyane, inama zose Imana igomba kuba izirimo, mugomba gutangira inama muhamagara Imana kugira ngo Imana ize muyicarane muri iyo nama ibayobore, cyo ntimukakibagirwe. Noneho kandi ngo haba imburanya nyinshi, ni ukuvuga ngo nimujya mu nama mukajya impaka nyinshi, ntimuzagire ngo igikuba cyacitse. Inama n'ikiberaho buri wese avuga uko abyumva, uko abyumva impaka, mbese ngo bakanaburana, ariko mujye mwibuka ko Imana iri kumwe namwe kandi muyemerere nyine ibayobore. Bajya impaka nyinshi kandi mu nama nyine urabizi ko haba harimo abantu b'inararibonye, haba harimo abantu bazi ubwenge, haba harimo abantu bafite ubwenge Imana yabahaye, haba harimo abantu koko, ntabwo abantu bose baba bari ku kigero kimwe, icyo nacyo mujye mukeka.
hatutazavuga ngo uriya kuca vuze biriya muko yavuze biriya byose mujye mubyakira kandi mukore kuzuzanya ehangaha ijambo ry'Imana rije ritubwira ko inama ari ngombwa iyo hari bitagenda kandi imyanzuro ikavamo ari myiza bajye inama rero bumvikana ko mu by'ukuri Imana itarobanura ku butoni kuko kugeza icyo gihe bamwe nta nubwo bakiraga ko abanyamahanga nabo bakwinjira ntabwo babyumvaga ntabwo babyumvaga bavuga ko ari abanyamahanga nyine ariko Petero akavuga ati mubyibuke njyewe ubwanjye mpamagarwa Imana yantumye ku banyamahanga intuma ku banyamahanga ngende mugisha akanwa kanjye babwire ubutumwa bwiza bagasanga nibyo n'abandi nabo bakongera kugira ngo babumvishe neza rero ko naho nashatse kuvugaho ko mu by'ukuri ibyo barimo muri iyo nama kandi koko bigomba kwemerwa n'iki byose bakoresheje ijambo ry'Imana reka babwire bene data nimuzajya mukora inama mujye mwibuka gukoresha Bibiliya murebe icyo Bibiliya ibivugaho Bibiliya ni ijambo ry'Imana Bibiliya kandi iruzuye rero iyo mukoze inama mukagera abandi aho mutuvuga n'iki byose mujye mugerageza gucukumbura icyo Bibiliya ibivugaho cyane nimutegura amanama mujye mwibuka kubanza no gushaka muri Bibiliya mujye mushingiye ku byo muri buvugeho ese Bibiliya ibivugaho iki ni ukuvuga ngo amanama agomba gutegurwa Bibiliya ibintu turimo ibivugaho iki kuko Bibiliya yivuze nyine nta kindi warezaho aha rero nashimye ko bari bari kujya impaka z'abanyamahanga ariko noneho umwuka w'Imana abereka mu ijambo ry'Imana umurongo wa 15 havuga ngo amagambo y'abahanuzi ahura n'ibyo nk'uko byanditswe ngo ibyo bavuga nyine ku banyamahanga umva rero ijambo ry'Imana ryavugaga ku banyamahanga hanyuma y'ibyo ngo n'Imana nyine yabwira ubwoko bwayo mbere ngo hanyuma y'ibyo nzahindukira nongeye nubaka inzu ya Dawidi yaguye nzasana hasenyutse hayo nyihagarike kugira ngo abantu basigaye bashakane Uwiteka n'abanyamahanga bose bitirirwe izina ryanjye niko Uwiteka avuga ari gukora ibyo byose abimenye uherekera kose urumva Imana yari yarabivuzeho Imana yari yarabivuzeho iravuga ngo nuko ubwoko bwanjye bwanteshutseho bukivanga ariko nyuma nzabugarura akoresheje Yesu harimo ibanga nzohereza umwana wanjye Yesu bose noneho bagenda birehirizeho noneho mwebwe bwoko bwanjye muvuga gutyo abazabyemera nyine bafatanye n'abanyamahanga abivuze mbere Uwiteka Imana yacu ni nziza ibintu byose iba yarabishyize mu mucyo nta na kimwe yasize mu ijambo ry'Imana hari ibintu byose bakimara kumva ijambo ry'Imana uko ribivuze baravuga bati burya rero nta n'impamvu abanyamahanga burya Imana yabavuzeho kuva kera nabo burya baremewe Imana ishimwe ko yatuvuzeho mbere ko natwe tuzayihimbaza ko natwe abazakira Yesu nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwacu tuzahinduka abana b'Imana ni ukuvuga ngo twagiriwe ubuntu kandi bene data tumufatisha amaboko yombi ubwo buntu twagiriwe birasabwa ko tumufatisha amaboko yombi kuko ni ubuntu butangaje ubwo noneho rero bajya bakwemera baravuga bati mureke bene data mwareke nawe ni bene data mu by'ukuri twe kubashyiraho imitwaro ikomeye twe kubazana mu migenzo yacu cyane kandi aribo bari kwinjira mwene data umuntu naza bagana ashaka gukizwa ntimukamwakiriza amategeko aremereye oya ihangane iki inama yavuga ati nimubareke nabo Imana yabavuzeho mbere erega reka mbabwire hari ibyo Imana yatuvuzeho mbere Imana ishimwe tuba turi mu masezerano hari ibyo Imana yavuze mbere ibi rero by'abanyamahanga bazizera bakaba bana b'Imana Imana yari yabivuzeho mbere ibivugiye mu kanwa k'abahanuzi ya nama ijya yagenda neza kubera ko hajemo ijambo ry'Imana bene data tujye dukoresha n'ijambo ry'Imana mu nama kubera ko ijambo ry'Imana ni ukuri kuzuye bajya noneho bakorohereza abanyamahanga impaka zijya zashira
baravuga ati nibyo koko nibaze dukomezanye ubutumwa bwiza nibaze dufatanye umurimo mwe kubashyira amategeko ashariye ibindi nabyo bazajya bagenda basobanukirwa kubera ko ayo mabwiriza dushaka kubashyiraho ayo mategeko n'ubundi bizakomeza bisomwe amategeko ya Mose n'amateka ye bizakomeza kubwirwa mu masinagogi ahantu hose nta mpamvu rero yo kubashyiraho imitwarire imbere ye rero bene data ni ukuvuga ngo birabwirwa cyane abayobozi mu matorero abayobozi mu madini niba abantu baje babagana simukabashyiraho amategeko aremereye bareke binjire ibindi umwuka w'imana azajya agenda basobanurira umuntu ashobora kuza mu by'ukuri atarihana neza hari ibyo atarareka hari ibyo atarasobanukirwa mureke muhe ikaze muhe karibu kubera ko azagenda asobanukirwa azagenda abyumva umwuka wera azamuyobora hari ibyo nawe azabona uze ko ari icyaha bireke ariko ntimukirukane abantu rero ijambo ry'imana ahangaha bashoze bavuga nyine bati aba bantu ahubwo hari iby'ibanze mugomba kubabwira aho kubazana mu migenzo no gukebwa n'amategeko y'idini n'iby'idini risaba kugira ngo umuntu aba yemerewe ibyo ntabwo ari byo mugomba guheraho ahubwo hari icyo mugomba kubabwira cy'ingenzi ngo ahubwo tubandikire ko bareka ibihumanya by'ibishushanyo bisengwa babwire binde gusenga ibishushanyo no gusambana icyo mukibabuze rwose n'icyaha imana yanga urunuka n'ibinizwe by'ibinizwe n'amaraso byo ntabwo imana ibikunda kuko uhereye kera kose Mose afite mu midugudu yose ababwiriza ibye bisomerwa mu masinagogi ku masabato yose ibindi bimwe nababwiraga hari iby'ibanze bibwirwa abantu kureka ibyaha kwihana rwose bakiyiza kuruta ko wababwira ibisabwa kuruta ko wabazanaho amategeko y'itorero n'imigenzo n'imihango n'imyemerere ibyo ntabwo ari byo bibanza bwira umuntu yihane ahindukire yakire umwami Yesu muhe ikaze hanyuma ibindi mwuka w'imana azagenda amwigisha rero na nk'uko natangiye mbivuga ntabwo turi butinde ahangaha ijambo ry'imana ritweretse ko inama ni ngombwa burya kujya inama ni ngombwa kwiga ku bitagenda ni ngombwa kwiga ku biriho ni ngombwa abantu guterana iyo hari ibibazo y'abantu gukora ibyo batumva amanama ni ngombwa kugira ngo abantu basobanukirwe kandi mukifashisha ijambo ry'imana bibiliya ibivugaho iki si ijambo ry'imana ahangaha ritubwira gute icyo ni ikintu cyangombwa cyane kuri iyi ngingo ijambo ry'imana rivugaho iki bene data mureke tutatandukira tukavuga ibinyuranye n'ubushake bw'imana nimukora inama mujye mwirinda kuvuga ibinyuranye n'ubushake bw'imana ijambo ry'imana rigiye ribayobora rero iri ni ijambo ry'imana nyine imana iduhaye ritwibutse ko iyo dukoze amanama tugomba kuyakora buri wese akavuga icyo atekereza ntagire uniganwa ijambo urumva ko hari impaka nyinshi hanyuma ikindi bashyiramo ijambo ry'imana aba ariryo ribayobora noneho nyuma yo kumva ijambo ry'imana bafata umwanzuro ukwiriye amanama dukora ajya afata umwanzuro ukwiriye kandi utabangamiye ubushake bw'imana rero imana ibaha umugisha imana ibagirire neza kubwo gutega amatwi ijambo ry'imana n'abazaryumva nyuma kuri Kwizera Yesu TV namwe imana ibaha umugisha turabasabiye uburyo mufatanya natwe kwagura ubwami bw'imana uburyo mutega amatwi ijambo ry'imana kandi mukarikunda namwe imana ibaha umugisha reka dusenge mana turagushimye ku bw'ijambo ryiza utugejejeho iri ni ijambo ridukanguriye kujya tuganira ku byawe mana tugakora amanama tuyobowe nawe tuyobowe n'ijambo ryawe kugira ngo ibintu bimwe bigende bijya mu murongo urakoze rero dushoboze mu gihe gisa nk'iki mu minsi nk'iyi mwami uduhe ibitekerezo uduhe ubwenge kugira ngo dukomeze kubaka ubwami bwawe urakoze rero tuguciriye bugufi icyubahiro kibi cyabihe bidashira byose tubisabye mu izina rya Yesu amen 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 Yesu niwe shuti yawe.